Philadelphia, mubona ari iyihe mpamvu itera abantu gutsindwa imibare? Imibare ni isomo rikomeye. Niba ikomeye se, mubona ari nde uzayiga? Abanyabwenge nimwiga imibare. Ariko iyo nyagwa nyirayo ni muntu ki? Nyirayo ni umuntu utavugirwa. Cyo ngaho, niba atavugirwamo se, w'ubwenge yabukuye he? Afite ubwenge yakuye ikuzimu. None se umubare uri mu mitwe ya benshi ni uwuhe? 666 nawo ni umubare. Ubwo se abatavuga rumwe na nyiri uwo mubare, amaherezo yabo azaba ayahe? Abatavuga rumwe n'iyo nyamaswa bazatsindwa n'isomo ry'imibare. Ehehe, none se ubukene bwugarije abantu bufitanye isano ki n'imibare? Ubukene si uko isi yabaye ntoya, urukundo rwimukiye imibare. Ubwo se kugira ngo ubukene bushire hagomba gukorwa iki? Ubukene ntibushobora gucika keretse isi niyoroshya imibare. None se uwo mumbwiye niwe wenyine uzi imibare? Imana nayo ifite umubare. Ko n'Imana se ifite umubare, umubare wayo ni uwuhe? Amategeko 10 ni umubare, 7 ni umubare wisumba byose. 10 na 7 ko ari imibare y'Imana, 6 ni umubare wande? 6 ihagarariye Satani. None se umubare uzagira iyihe ngaruka kuri iyi si? Umubare niwo uzarangiza isi. Niba ari uko biri se, mwangira iyihe nama? Hitamo Yesu, barwe mu bakiranutsi.